imodoka ifite plaque ya 23 akadomo CD akadomo 21 y'umudiplomate w'umunyarwanda ukora muri sosiyete itanga amashanyarazi ya Senelac mu bihugu bigize umuryango wa CPG niyo yifashwe kuvana aya mahembe y'inzovu muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo akagezwa mu Rwanda bitewe nuko ari ikinyabiziga ntakumirwa. Uyu mudiplomate akabawe n'abandi batatu beretswe itangazamakuru imbere yabo hasi hasashwe amahembe y'inzovu n'ibindi bice by'izo nyamaswa zifatwa nk'izirinzwe bikomeye ku rwego rw'isi. Uyu mudiplomate ariko ntiyemera ko yazanye abantu azi neza ko bafite ayo mahembe gusa bagenzi be bose bahuriza ku kuba bari babizeranyeho ndetse ku isonga ari uyu muyobozi. Abantu bari bayafite bayashyize mu bikapu byabo bansaba rifti nk'abakozi dukorana turazamukana I Kigali ntazi yuko ibyo bintu babifite mu modoka hanyuma nyuma nza kumenya yuko ari amahembe icyo ni kinyoma ukuri nuko ndiko ndababwira nkomeje mwakumva yuko yarabize narabahuje bamuha sample sample amaze kuyibona yarayambukije ariko arambwira ati sinizera kutangambanira wowe tubwiza kuzamukana I Kigali tugume hamwe kugira ngo utangambanire nuko kuko sasa nazamukanye nawe I Kigali mu modokari afitemo ibyo bintu uko ari bane ngo bafashwe mu bihe bitandukanye guhera ku itariki 23 ukwakira uyu mwaka bakurikiranywe kwinjiza mu Rwanda aya mahembe y'inzovu nkuko bisobanurwa n'umuvugizi wa RIB Dr. Thierry Murangira kaba rero barafashwe babyinjiza mu Rwanda ariko iperereza ryibanze ritugaragariza ko bari bagamije ngo kujya kubigurisha mu bihugu byo muri Aziya. U Rwanda rero bakaba barukoresha nk'inzira. U Rwanda ntabwo ariho ibi bicuruzwa aya mahembe y'inzovu aturuka sinaho agurishwa ahubwo u Rwanda rukoreshwa nk'inzira. Abo bacuruzi ubwo bucuruzi butemewe bashaka gukoresha ngira ngo ibingibi no gufatwa kwabo hari ubutumwa bugomba bivuze ko umuntu wese ugerageza gukoresha u Rwanda nk'inzira z'abakora ibyaha cyangwa se z'ubucuruzi butemewe nk'ibungo bw'amahembe y'inzovu nta mahirwe bafite ntabwo u Rwanda ruzabyemera ntabwo u Rwanda rwakwemera ko ruba inzira cyangwa icyambu cy'abanyabyaha bakora ibyaha nibyo 45 aho buri kiro kibarirwa amafaranga y'u Rwanda asaga 1,600 n'icyajyanishwa n'itegeko ryo muri 2018 ryenga ibidukikije rivuga ko umuntu wese uhiga ukomeretsa wica cyangwa ugurisha ibice by'inyamaswa zo mu bwoko bw'izikomye cyangwa zirinzwe ahanishwa ingingo ya 58 aho uhamwe n'icyaha ahanishwa igifungo cy'imyaka iri hagati y'itanu n'irindwi ndetse agatanga n'ihazabu y'amafaranga ari hagati ya miliyoni 5.8. Moi je demande d'avance pardon Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali. Ese que je vous dis c'est ça c'est que